Mwiriwe neza nanone basangira ngendo amahoro y'Imana abane namwe. Nishimiye cyane guhura namwe kuri uyu munsi ubwo tugiye gukomeza dusubiza ibibazo byavuye mu isomo ryacu ryo kwezi gushize. Ine weekend ya gatatu dutangiye akaba ari umunsi wa gatanu w'ibisubizo cyangwa wo gusubiza, kandi nako tugiye guhera ku kibazo cya gatanu kuko ndumva ibyo tumaze gusubiza bigera muri bine. Ndabanza mbasabe munyemerere ibisubizo turi butange uyu munsi cyangwa ibibazo turi bwakire ntibibe ibyanyu, ahubwo hari abandi bavandimwe baba badukurikiye nanone mu bundi buryo. Harimo wabajije ibibazo bigera muri bitanu kugira ngo mubinkundire haba ari ibyo dusubiza kuri uyu munsi. Noneho nibiba ngombwa tuzanakomerezaho ku munsi w'ejo, hanyuma ibibazo byanyu mwebwe tuzabikomeza muri weekend itaha ko kubera ko uyu nguyu we tutabana muri iyi gahunda yacu, ariko nibura abashe kufata no kubona ibisubizo ku bibazo yabajije. Yabajije ibibazo bigeze muri bitanu. Ikibazo cya mbere yahereho yavuze ngo muri Bible isezerano rya kera bigaragara nk'aho byari umuco n'imyitwarire y'abantu bakiriye gihe, uburyo basengaga, uburyo batangaga ibitambo n'ibindi. Ese ni ngombwa ko bigumya gukurikizwa no muri iki gihe? Icyo kibazo cya mbere yabajije. Reka umuvandimwe musubize ngira nti ntabwo byari umuco gusa, ahubwo byabaga ari n'amategeko, kuko ntabwo byari ibintu runaka bubagabo bishyiriyeho, ahubwo wabaga ari umuco n'amategeko bivuye ku Uwiteka, bikabageraho bagiyigishijwe n'intumwa n'abahanuzi babaga barabatumweho. Urugero, hari aho twabonye Uwiteka abwira Aburahamu yuko agomba gukebwa ndetse n'urubyaro ruzamukomokaho. Iryo tegeko Imana yarivuze mu mirongo myinshi irangiza ivuga ngo kandi utazakebwa umunwa w'icyo yambariye azakorwe mu bwoko bwe, uwo nguwo azaba yishe isezerano ryanjye. Ni urugero ntanze kuko ruri mu masomo yacu yatambutse. Ubwo niba Imana ibitegetse Aburahamu, Aburahamu akabikora, abo bari kumwe nawe bakabigira umuco, ntabwo turi bubyite ko ari umuco gusa. Oya, wabaga ari umuco ariko ari n'amategeko y'Imana. Mu yandi masomo twabonye, n'Uwiteka yarabwiye Mose na Aroni ati mushyire igikarabiro cy'umuringa n'igitereko cyacyo nacyo gikoze mu muringa mubishyire hagati y'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro, mujye mukaraba mwoga ibirenge uko mugiye kwegera hamwe muri aho kugira ngo mudapfa kandi bizababere isezerano ridashira mu bihe byanyu byose. Niba Imana ibibwiye Mose ikabibwira Aroni, hanyuma Amose na Aroni bakabigira umuco n'abo bakomokaho bakarangwa nabyo, ntago turi bubyite umuco kompe. Ntago biri buze kuba ari umuco gusa, ahubwo biri buze kuba ari no gushyira mu bikorwa amategeko y'Imana. Ni turebe uko basengaga, tukareba uko bashinguraga abantu babo igihe batabarutse, tukareba uko amategeko yabashakanye yabategekaga kubaho, tukareba ibyo Imana yababushije bigendanye n'ibyaha no kwirinda ubutinganyi n'ibindi byose bitwabonye mu masomo yatambutse. Nubyita umuco uraza kuba uvuze bitari byo. Ya ni amategeko y'Imana yabarangaga, yari yarabategetswe, noneho kuyashyira mu bikorwa bigasa nk'aho ari iki? Ari umuco. Ibi byabayeho na mbere y'uko Yesu aza. Nibyo Yesu yaje ashimangira muri wa murongo twabonye, aho yavuze ngo mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe? Ntabwo naje kubikuraho, ahubwo naje kubisohoza. Kandi ndababwira ukuri yuko kuva isi n'ijuru byarema kugeza aho bizarangirira, nta tegeko na rimwe rizavaho cyangwa agace karyo gatoya. Aya ni amagambo Yesu yavuze aje gushimangira ko inyigisho zose zamubanjirije zigomba gukomeza kubaho, kandi nta kantu na gato yagahindutse. Niturebe uyu murongo rero uraza kutwereka ko ntabwo byabaga ari umuco gusa, ahubwo byabaga ari n'amategeko. Kandi noneho Yesu yaje ashimangira ko ayo mategeko noneho azanagumaho, nta n'ikizatuma avaho, ngira ngo n'igisubizo uwo murongo wabuke kumpereye kurenza uko njyewe naza kubishyira mu magambo yanjye. Umurongo niba wibuka uri muri Matayo igice cyawo cya gatanu, umurongo waho wa 17. Umuvandimwe rero
uyu muvandimwe niwe ndimo kubwira wabajije ibibazo urugero kabaza uti cyangwa se naho ikibazo gikubiye kubaza ngo none se ngo biri ngombwa ko bikomeza bikaba bigakurikizwa na bugingo n'ubu nacyo kibazo wabajije nk'ikibazo cyawe cya mbere nanjye ndenda kubaza nti none bidakurikijwe urumva hakurikizwa ibihe niba wumva tutakurikiza biriya byarangaga bariya Yesu nawe akaza avuga yuko nta na kimwe kizavaho nta kuzageza igihe isi izarangirira wowe wumva twakurikiza nk'ibihe niba tudakurikije imico n'amategeko by'abatubanjirije kandi biri mu bitabo wumva twakurikiza nk'ibihe bindi twahimba ibyacu twabireka se tukabaho nta na kimwe dukurikiza cyangwa wumva hari ahandi twabona isoko tuvomamo ibyo dukurikiza ubu ngubu reka twifashishe undi murongo wa Bibiliya ko nababwiye ko ibisubizo nzajya mbaha bizajya biba bishingiye ku byanditswe ntabwo ari umwanya wo kuzana ibitekerezo byanjye nuko mbyumva reka dusome mu gitabo cya Yeremiya igice cyaho cya 11 murongo waho wa gatatu n'uwa kane murongo wa gatatu uravuga ngo uku ni ko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuga iti havumwe umuntu utumvira amagambo y'iri sezerano uri murongo wa gatatu murongo wa kane uti iryo nategetse ba sogokuruza wa munsi nabazanaga mbavanye mu gihugu cya Egiputa mu itanura ry'ibyuma nimwumvire ijwi ryanjye n'amategeko yanjye muyakomeze yose nk'uko nayabategetse ubwo nibwo muzaba abantu banjye nanjye nkaba Imana yanyu. Iyi ni mirongo ibiri dusomye iri mu gitabo cya Yeremiya igice cyaho cya 11 umurongo waho wa gatatu n'uwa kane akaba ari mirongo itweretse yuko tugomba gukurikiza amategeko y'Imana yose Imana yahaye abo ba sogokuruza bacu batubanjirije kandi uwaba atabikora gutyo ijambo rikaba ritubwiye ko uyu muntu ari ikivume uwo nguyu Imana yaramuvumye ibyo Imana yategetse ba sogokuruza byabarangaga mu mategeko no mu mico utabikurikiza ubu nonaha uwumva ko byakagombye kuba byararangiye byaravuyeho Bibiliya yakubwiye ngo uwo muntu navumwe. Iyi niyo mpamvu mu murongo nagusomeye mu kanya muri Mategeko cyaho cya 5 murongo 17 Yesu yavuze ati nitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Muvandimwe rero nakubwira ngo igisi kibazo wabajije igisubizo ni yego nuko ibyabaranze tugomba kubikomeza bikazakomeza bikabaho kuko Yesu niwe rugero rwacu kandi yatubwiye ko ataje kubivanaho yaratubwiye ko nta n'ikizatuma bivaho kuzageza igihe imperuka izabera iyo mico n'iyo mico myiza yakagombye kubikurikizwa ni nayo mategeko meza yakagombye kubakurikizwa kurenza ibihimbano abantu bagenda bihimbira muri iyi minsi ya none. Reka nkomeze nongeraho ngo ibyo abatubanjirije bategetswe nibyo natwe dusabwa gukora kuko byose tuzabibazwa uburyo twabyubahirije nk'amategeko n'amabwiriza n'umuco mwiza Imana yaduhitiyemo yadutoranyije kuko ibyo byose bizaza mu rubanza ibyo byose waba wita imico ibyo byose waba wita ko ari iby'abakera ibyo nibyo ejo tuzaba turimo tubazwa ku munsi w'imperuka ubwo iyi si izaba irangiye n'ubu buzima hagiye kuza ubundi bushyashya. Reka nkujyane mu gitabo cy'umubwiriza igice cyaho cya nyuma ni igice cya 12 n'umurongo waho wa nyuma n'umurongo waho wa 14 haravuga ngo kuko Imana izazana umurimo wose mu manza n'igihishwe cyose ari icyiza cyangwa ikibi. Imirimo yose izaza mu manza biriya byose twavuze haruguru n'ibindi tutavuze byategetswe Aburahamu bigategekwa Mose bigategekwa intumwa zose zabayeho bigategekwa ba Yakobo bigategekwa n'abandi mu buzima bwa buri munsi mu kubana n'abo bashakanye mu kubana n'abo babyaye mu kubana n'abaturanyi babo mu kumenya amategeko y'ubuzima bw'amasaha 28 ibyo byose imperuka nigera buri kantu kose umuntu yakoze buri murimo wose umuntu yakoze uzaba ugiye kuzanwa mu manza hanyuma buri wese bamubaze buri wese bamubaze uburyo yakoze kubera Imana n'uburyo yirinze cyangwa yaretse kubera Imana.
Reka rero mbihuze n'amagambo avugwa muri Korowani ntagatifu igice cya 39 cyitwa Azumara umurongo waho wa 69 n'uwa 70. Imana iravuga ku munsi imperuka ubwiyise zabirangiye, ikavuga iti wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, isi izamurikirwa n'urumuri ruturutse kwa nyagasani. Wa wudu'a alkitab, hanyuma abantu bose bitabo byabo by'ibyo bakoze biramburwe. N'amagambo agaragaza yuko ibikorwa byose dukora tuba dufite abamarayika bandika ibyiza dukora bakabyandika, ibibi dukora bakabyandika. Uno munsi ibitabo bizaba bigiye gushyirwa ku mugaragara, buri wese yirekwe ibitabo bigendanye n'ibikorwa yakoze. Uyu ni Korowani ibivuga, ikomeza Imana itubwira iti waji abinabiyina wa shuhada, hanyuma intumwa n'abahanuzi ndetse n'abahamya bazanwe, wa qudu ya bainahum bil haqq wa hum la yuzlamun, hanyuma bacirwe urubanza mukuri. Wa qudu ya bainahum bil haqq, bacirwe urubanza mukuri, wa hum la yuzlamun, kandi nta numwe uzahuguzwa, nta numwe uzahura n'ikibazo cyo kubura ubutabera. Buri wese azaba agiye kubona imirimo y'ibyo yakoze muri ya mico, muri ya mategeko, muri ya migenzereze Imana yategetse intumwa n'abahanuzi n'abatubanjirije. Kandi natwe tukaba dusabwa kubikurikiza no kugenda muri uwo mujyo. Murongo wa 70 Imana iti wufiyati kullu nafsi ma amilati, buri muntu azuzurizwa ibyo yakoze. Buri muntu wese bazaba bagiye kumwereka ibikorwa yakoze, byaba ari byiza yaba ari bibi. Wahuwa a'lam bima yafaluna, kandi Imana niyo izi icyane ibyo abagaragu bayo bakora. Mu gusoza igisubizo cy'uyu muvandimwe mu magambo make shingiye kuri imirongo ya Bibiliya n'imirongo ya Korowani, magambo make no kumusubiza ngo yego. Igisubizo ni yego. Hari wabajije ngo ni ngombwa ko ibyakorwaga kiriya gihe bigomba gukomeza bikagirana bugingo n'ubu? Igisubizo ni yego, ko Yesu nawe yabihamije n'inyandiko tubonye zabihamije. Hanyuma amategeko n'amabwiriza by'Imana byubahirijwe n'abatubanjirije, natwe dusabwa kubyubahiriza gutyo, ndetse n'abazaza nyuma yacu nabo bakazabyubahiriza, kuzageza kuri uyu munsi w'imperuka ubwo ibitabo bizaba bigiye kuramburwa, hanyuma buri wese bakareba mu migenzereze ya buri munsi uko yakurikiye no kuyakurikije amategeko y'Imana. Reka nsoreze ku murongo turi busome muri iki gitabo cy'umubwiriza, ndacyarimo biri Bibiliya igice cyaho cya mbere murongo wa 9, bo babisobanuye neza baratubwira ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho, kandi ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa, nta cyadutse munsi y'ijuru. Ibyabayeho nibyo bizongera kubaho, ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa. Ntabwo amategeko y'Imana ameze nk'ay'abantu, kuko ay'abantu hari igihe kigera bikagaragara ko atakigendanye n'igihe, bikagaragara ko abantu bakeneye kongera mwandi mashyashya uko babyumva. Ariko Imana kuko ari Imana, ibyo iba yarahitiyemo abantu n'ibyo iba yarabatoranyirije aba ari byiza cyane ku rwego rwo hejuru, ku buryo bakomeza kugendana nabyo igihe cyose kuzageza ubuziraherezo. Kugira ngo ndateye kuza kudushirana, ndumva ahari nubwo narekeraho kuri ibyo bisobanura no kuri imirongo, byaba bisobanutse ko ibyo wita ko ari umuco ntabwo ari umuco gusa, kandi nubwo waba ari umuco niwo Imana yabahitiyemo, ntabwo ari ibintu bihimbiye ngo babituraho ngo wenda natwe tugire gutya natwe duhimba ibindi, ahubwo ibyo Imana yabategetse, iyo mico Imana yabahitiyemo mu myambarire, mu mikorere, mu migenzereze, mu buzima bwabo bwa buri munsi, natwe dusaba kubikora gutyo kubera ko ubwo ni bwo bushake bw'Imana. Ndumva icyo kibazo rwo cyaba gisobanutse, ahubwo tukaba twafata ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri haravuga ati haraho muvuga ko Yesu iyo abambwa yari kuba abaye ikivume, ariko kiriya giti yari yakimanitsweho mu buryo bwa justice yari kwitwa ikivume. Ikibazo rero icyo kirasekeje, gifite ibice bibiri. Reka mbanze ngusubize muri ubu buryo. Ndagusubiza ngo ntabwo ari twe tubivuga, ntabwo ari twe tubivuga rwose, ahubwo ni Bibiliya yabivuze gutyo.
bivuga ngo hari aho muvuga ko ngo Yesu ngo oya ni Bibiliya yabivuze ntabwo ari twe tubivuga ni nacyo kigitangaje nacyo kidutangaza ahubwo ni nacyo ahubwo twe twanga ni nacyo twamagana ntabwo Yesu yabikivume kandi noneho icyagusetsa nuko uwatangije uyu mushinga wo gusuzugura Imana no gukandagira amategeko yayo ari nawe watubwiye ko tugomba gukora ibyaha uko dushaka kubera ko dufite wamaze kubidupfira wamaze kubyishyiraho byose akabyikorera uyu watangije uyu mushinga wakwiriye mu bantu benshi mu batuye isi ni nawe waje kuduha amayobera y'iki kibazo urimo kwibaza ari nacyo nanjye nabazaga uwatangije uyu mushinga wo kutubwira ko Yesu yaje kudupfira ni nawe waduhaye amayobera mu gisubizo twakagombye kuba twibaza reka nkugire mu nyandiko soma urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya igice cyaho cya gatatu murongo waho wa 13 haravuga ngo Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti wahese wumva ko atari twebwe tubivuga ntabwo ari twe ntabwo ayo magambo twe twatinyuka kuyavuga Bibiliya niyo yabyivugiye reka ngo usubiriremo baravuze ngo ahindutse ikivume ku bwacu kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti kubera ko ayo mategeko ni bya bindi mucya kibazo wabashije mu kanya niba amategeko yaravuze ko umuntu amanitswe ku giti agomba kuba ari ikivume hano baratubwiye ngo kubera ko Yesu nawe yamanitswe ku giti kandi yari umuntu ntabwo byavanaho iryo tegeko ryari risanzwe rihari ubwo nawe abaye ikivume ariko abaye ikivume kubera twe abaye ikivume ku bwacu sinzi niba icyo kintu urimo kucyumva ntabwo ari twe tubivuga ni Bibiliya ibivuga ni Bibiliya ibihamya ariko twebwe ibingibi tukaba tutabyemera gutyo reka tubanze tujyane muri iyi njyana aya mategeko wari uri mubaza mu kanya yuko yakagombye kuba akurikizwa n'ubu hanyuma Yesu akaba yaravuze ko isi n'ijuru bizarinda birangira nta na rimwe ivuyeho ngo nta na gace k'itegeko na kamwe kavuyeho aya mategeko uyu mugabo wita Pawulo yayise ko ari umuvumo ongera usomurongo wa 13 nyine mu gice cya gatatu cy'Abagalatiya ngo usomeye wongera usomeye inyandiko wumve haravuga ngo Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko mu gihe we Yesu we yivugira ko nta tegeko na rimwe rizavaho nta na gace karyo gato kazavaho uyu mugabo we yayise ko ari umuvumo Yesu yaje kubidukiza bituvaniraho kugira ngo uwo muvumo wari w'abavumwe abakera twebwe dusigara twikorera ibyacu gusa twikorera ibyo dushaka kubera ko twe nta cyaha tubazwa niba warakurikiye neza kire kiganiro cyamaze ukwezi kose niba warabikurikiye neza twaganiriye bihagije ku buryo abantu na n'ubu bataramenya iyo bavuga ngo Yesu yapfiriye ibyaha na n'ubu nabigisha iki gitabo ntago basobanura ibyo byaha Yesu yapfiriye ibyo byo hari ukubwira ngo ni icyaha cy'inkomoko hari undi akaza akakubwira ngo ni ibyaha byose dukora undi akaza akavuga ati ngewe nta nubwo nzi ibyo yapfiriye kuko nzi ko ibyo dukora tuzabibazwa ntago abantu bari bemeranya kimwe kuri ibyo kubera ko ikinyoma ntago uburyo kijya gitera kabiri niyo ugikurikiranye ukakinonosora neza umenya ko ari ikinyoma koko ntabwo Yesu yatubwiye ko amategeko nta na rimwe rizavaho none se uyu mugabo ntafasha ayo mategeko akayita ko ari umuvumo reka ngo usubize mu rwandiko yandikiye Tito igice cyawo cya kabiri umurongo waho 14 wumva amagambo uyu mugabo Pawulo akubwiza yaravuze ngo atubwira kuri Yesu yabanje kumwita ko ari Imana uwo murongo wa 13 nkunda gusoma cyane iyo ndimo kubabwira inyigisho z'uyu mugabo yaravuze ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye ari we mana yacu ikomeye n'umukiza wumva ko ibi bintu yabeshye Yesu wumva ko n'abantu bagendera kuri izi nyigisho bakurikira inyigisho za Pawulo ariko badakurikira inyigisho za Yesu ko Yesu muri Yohana 17 umurongo wa 3 yaravuze ngo
ubone bwo bugingo buhoraho ko bakumenya kari wowe mana yukuri yonyine bakamenya nuwo watumenye ari we Yesu Kristo ngo Yesu yabwiye abantu yuko kugira ngo abantu bazabone ubugingo buhoraho nuko bemera ko Imana ari imwe ari yo yonyine ari yo yukuri we akabintu umwe yayo ariko uyu mugabo yaratubwiye ngo ya Yesu niwe mana uyu yatubwiye ko Yesu ari we mana none murongo wa 14 yaravuze ngo watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose wahise wumva neza icyaha wahise wumva iyo bavuga ko Yesu yapfiriye abantu ibyaha icyo bashaka kuvuga yacunguye abantu mu bugome bwose bango nubwo wakwica abantu karoga ukangiza ibintu kaba umuntu mubisi yose ukayihindanya ubugome bwose wakora umugabo ye bitwa Yesu yaje kubucungura yaje kubupfira yaje kuburangiza none si ibi bintu byaba ari urumva ibintu byashoboka uyu waje kutwigisha ibi ni nawe watubwiye ko Yesu ari ikizume mu kiganiro cyacu haba dufata iminota 20 tugafata akaruhuko gatoya hanyuma tukagaruka dufata indi minota 20